reka tubanze tuguhe ikaze utajya ucikwa n'iki kiganiro ndi barorekere ufase mpaye ikaze kandi umutumirwa turi kumwe Dr. Isaie NZEYIMANA ikaze mu kiganiro murakoze filosofi ni ryo somo wigisha kuri kaminuza y'u Rwanda n'ahandi hagiye hanyuranye mu Rwanda ndetse no mu mahanga iyo wigisha filosofi umuntu ashatse yatangira ikibazo kibanza ngo wowe ubwa uri umufilosofi nta baze nta numwe wigeze wiyita umufilosofi kuva ni jambo ryatangira turihera kuri kwitwa Pythagore we yarebye ubumenyi bwariho abwita filosofi ubukora amwita inshuti ya filosofi nta mufilosofi ari n'umuntu w'inshuti wa filosofi filosofi ni ubumenyi uwo twebwe mu magambo asa twita umufilosofi ahubwo yitwa inshuti y'ubumenyi umukunzi w'ubumenyi uri inshuti y'ubumenyi rero ndumva ariko umuntu yabyita iyo wigisha abana bakunyura mu biganza cyangwa n'abagabo n'abagore birumvikana muri kaminuza n'abahagera bari bararenze icyiciro cy'iyo myaka abantu bitango n'abana ubugira ngo babishuti z'ubumenyi baba abafilosofe aye mvuga inshuti z'ubumenyi ni inyota yo gushaka shaka ni inyota yo gushaka ukuri inyota yo gushaka ukuri ikaba mu gutangara ibintu biriho byose biratwigisha ariko bikaba no mu kwibaza ibibazo byiza kandi isi yuzuye mu bibazo bibi yagiye igira n'ibibazo bibi filosofi muri ubwo buryo bwo kuba inshuti y'ubumenyi ikomeza no kudufasha kwibaza ibibazo nyabyo ibibazo byiza ingero z'ibibazo byiza cyangwa z'ibibazo bibi duhere ku byiza filosofi itangira yabanje kureba ku bibazo bya univers umuntu yabyita isanzure isanzure ni iki icyatangiye ite igarukira he ibyo byari ibibazo byiza birakomeza nyuma bahindukira ku bibazo by'abantu abantu ni bantu ki babana bate bitwara neza bate imico yabo myiza ni iyihe filosofi yakomeje kujya yibaza ibibazo byiza mu kumenya isanzure y'isi ibyo byagiye bigira ingaruka nyinshi murabibona muri tekinoloji ariko no kumenya abantu n'uko bagomba kubana neza ibyo ni ibibazo byiza ibibazo bibi izo nshuti z'ubumenyi zagiye zibaza cyangwa biri mu isi cyangwa zagiye ibibazo biri mu isi ibyo birahari bibi ibibazo byose tubona by'intambara by'irondamoko by'ubukene bituruka ku bibazo biba abantu bagiye bibaza hanyuma rero Dr. Isaie wigisha iryo somo rya filosofi yego iri somo rya filosofi rimaze iki cyane ko abantu benshi bagenda bitiranya filosofi no kumenya kuvuga no kumenya kwibaza ibibazo ndetse ugasanga n'abantu baravuga ngo runaka yavuze iki ibyo yavuze nari no kukubaza niba nawe hari icyo wavuze wibukirwaho nk'uko bavuga ko ba Plato bafite ibyo bavuze Aristote bafite ibyo bavuze n'abandi ubu bigisha bene ibyo kumenya kuvuga no kumenya gusiga niba ari ugusiga umugani filosofi ntabwo ari ukumenya kuvuga gusa ni ukumenya ibintu ariko umuntu akamenya no kubivuga kumenya ibintu kubyumva neza no kumenya kubivuga tugitangira mu gutangira kwiga filosofi umuntu abanza kugira amasomo menshi atubutse iyo twakwita logique sinzi uko umuntu abyita mu kinyarwanda logique ni ibyo kugira ngo umuntu atangire ubuhanga bundi bushya umenye bundi bushya mwenda mu mvugo yaba yishotorana cyane n'ibintu byo koza byo gushyira isuku mu mutwe logique umuntu agakomeza akayirangiza yayirangiza rero nibwo ashobora gutangira kwibaza ibibazo ku migendekere y'isi ariko no ku migendekere y'abantu ibyo ni ibibazo bitangira muri filosofi mutekereza ko imyumvire y'uko umufilosofe ari umuntu ukora ibibusanye n'iby'abandi bajya batanga ingero ngo z'umuntu wagiye ahantu banga kumwakira kuko atari yambaye uko batekereza kwambara neza arataha agenda ashyiramo umwambaro mwiza agarutse bamuhaye icyo kumwakiriza cyo kunywa ngo akajya asuka mu ikote bakavuga ngo uwo ni umufilosofi gufilosofa ni ugutekereza ni ugukora ibinyuranye n'iby'abandi babona ko ari byo ibyo bayivuga kuri nagize iki ni ikiganiro cyiza ibintu biryoshye babivuga ku bantu benshi sinagize iki wenyine ariko niwakomeza atyo
mbere no kuwitwa Heidegger umufilozofe yatangiye avuga yuko ntabwo ari umuntu ukurikira abandi ahubwo ni umuntu uhura n'abandi ajya kubabaza icyo bahunga hirya aho ngaho ni imvugo nziza ntabwo ari umuntu ukurikira umufilozofe afata urugero ku buhanga yakuye mu bintu nta rundi rugero afata ni ukuvuga iyo tugeze aho kubyita umufilozofe wenyine sinzi niba ari na ngombwa kuko ubuhanga ni bumwe ubuhanga ni umwe wakwiga imibare wakwiga fizike wakwiga ibyo wakwiga byose hari aho bigera bikaba bimwe ubwo bumenyi bukaba bumwe wenda ikibazo ku bafilozofe ni uko bahagera mbere bahagera cyane mbere ariko ubundi ku rwego ururwo hejuru ubuhanga buhora ari bumwe abahanga rero umuhanga ntabwo ari umuntu ukurikira abandi umuhanga si umuntu cyane ukurikira abandi ubanza ahubwo ari n'umuntu uhura n'abandi ababaza uhura n'abandi hanyuma akaba yaba n'umuntu ubereka aho bakwiye kujya ibyo kubakurikira by'umuntu yaba biretse umuntu akaba biretse yaba biretse niko mwigisha docteur yee nibyo nibyo urimo kwigisha eh ubona byoroshye eh ntabwo byoroshye kuko umuntu twagiye tugira amateka y'ubuhanga dukurikije amateka yuko ubuhanga bwagiye bwubakwa twabanje kugira abavuga ati ubuhanga buraturuka ku bwenge bwanjye umuntu nkunda kugenda n'ifuru y'umuriro ifuru y'umuriro ubwayo irimurikira ubwenge nabwo bwifitemo ingufu zo kwimurikira nyuma bigeze mu kinyejana cya kabiri cya gatatu nyuma Yesu Kristo haza ubundi buryo bwo kumva yuko ubwenge butihagije bugomba kumurikirwa n'izindi ngufu ubwo ni Imana bigeze mu kinyejana cya 17 noneho baragaruka bati ubwenge ubwabwo bushobora kwimurikira umuntu afite ubwenge buhagije ku buryo ubwo bushobora kumurikira bukimurikira bukamurikira n'abandi ndumva umuntu yabagarukiye aho ngaho aho ni heza umuntu yabagarukiye aho waruvuze ku mana hejuru y'ubwenge nta kindi cyagombye kuba waruvuze uteranye abantu batekereza ko ubwenge bwa muntu bukeneye kumurikirwa n'Imana mu nzira wanyuzemo wabanje gukurikira amasomo ajyanye no kuba wahabwa ubusaseridoti padiri hanyuma uragenda unagera kuri ubivamo mu bushakashatsi nakoze nasanze warabivangwemo no kuvuga ngo uri umuntu ukunda kwigenga no kwisanzura nta waba yukanda ameze nk'uko wari umeze kuba ukunda kwigenga nabyo bifite ikindi bivuga kwigenga ni ukwemera kumurikirwa n'ubwenge kwigenga ni uburyo kwigenga ntabwo ari muri imvugo isanzwe ngo ni uburenganzira bwanjye ngo niko mbyumva ukwiyenga nyako ni ugukurikira uko ubwenge bw'umuntu amategeko ariho amabwiriza ariho agororotse ameze nibwo bwigenge bw'umuntu ngiye numva najye ubwanjye naho mushingira mu kugerageza gukurikira icyo numva ubwenge bwanjye bumbwiye aba bantu bagiye bitwa ngo ni abafilozofe cyangwa ni inshuti z'ubumenyi twavuga ngo babaye nk'ikigega cy'ubumenyi isi yakomeje kugenderaho uyu munsi ibi bigega urabibona mu Rwanda urabibona aho wigisha hirya no hino ko ubanza unagenda ibihugu bitandukanye ndabibona henshi birahari hari ibihugu hari ibihugu byashingiye ubumenyi bwabyo kuri filozofi twebwe ibi twita imvugo ya filozofi iyi mvugo isanzwe ngo umuntu ngo aravuga igihanga aravuga minuje byo byamaze kuba imico yabo byo byamaze ku buryo iyo muganira iyo bakora ibiganiro wumva imvugo ya filozofi ubo ari umuco wabo hanyuma ibyo bigega byo birahari mu mayuniversite birahari mu bahanga babo abafilozofe barahari birahari mu bitabo birahari mu bitabo byinshi n'abantu bakunda gusoma ibyo nabyo banza ari byiza ibyo nabyo ni byiza ugasanga abantu bashobora kumva ibibazo uko byatangiye bashobora no kumva sosiyete barimo bashobora no gutanga umwitangirizwa bati nyaboneka ntimwerekera cyangwa mwerekera ibyo bigega birahari utekereza ku Rwanda rwagize cyangwa rufite cyangwa ruzagira abafilozofe u Rwanda ubanza hari aho rwigeze kugeraho rucika intege ho gato
iyo nigeze kugira umwanya wo kunyura Atene ngira umwanya uhagije wo kujya kureba aho bari abafilozofi benshi bagiye bavukira bagize n'abantu babanje kugira ubuhanga babugira umwuga hakaba umwuga wo gutekereza umuntu akabyuka akakaraba akajya muri dusha akajya gutekereza gusa ukaba ari umwuga we ibyo bya icyo byabyaye kiragaragara habaye nzi ya mafilozofi habaye imibare habaye fizike n'ibindi na mu Rwanda byize ko haba byize ko abantu mpanibaza bira byumateka ya bamateka u Rwanda umuntu yabyitabiru yabyitubwiru ariko birya byari imbarutso yo kugira ngo abantu bagire gutekereza umwuga icyo kimenyetso cyo cyaragihagije cyo nyine mwatavuze ibikubiyemo ariko kuvuga uti ibitekerezo bibe n'umurimo nkuko umuntu yakajya guhinga akajya gukora politike akajya gucuruza n'unda byuke atekereze ibyo byari byatangiye aho byahagarikiye aho byahagarikiwe aho byapfubirijwe aho naho gushakirwa hamwe ibyo byonyine byo kugira umwanya wo gutekereza hakaba igihe cyo gutekereza babiru bari abakoraga ibyivugo abakoraga ibindi bihangano bijyanye n'ubwenge barya tutavuze ikirimo ariko tuvuze uwo mwanya wonyine ni nubwo buryo bwo kugira ngo ibitekerezo babigire gahunda ibyo kwanza iyo bikomeza gutyo abantu bakajya bagenda babinoza binogerezamo babiyobora ubanza tuba tugeze kure iyo bavuga filozofi banavuga uwo wise inshuti y'ubumenyi cyangwa umufilozofe bamwe batanga urugero ku nkuru mpimbano ngo y'abantu babaga mu buvumo hano mu buvumo romite dora kavere muri ubwo buvumo ngo bakajya bibwira ko ibyo babona ibicucu by'ibyo babonaga imbere yabo ko ngo bari banaboshye ngo ariko kuri kw'ibintu niba abonye igicucu cy'umuntu ubanyuze inyuma kibanyuze imbere mu maso yabo hanyuma ariko ngo umwe aza gusohoka muri ubwo buvumo aza kubona ukuri kw'ibindi bintu bakavuga rwo umufilozofe nuwavuye muri ubwo buvumo muri uwo mwijima muri iryo curaburindi nuwarenze kubona ibyo ngibyo uyu munsi wowe mbere y'uko ubyigisha abandi ubuvumo wumva warabuvuyemo wowe ntabwo ubuvumo ntawabuvamo none utarabuvuyemo wawigisha abandi ahubwo uko umuntu agenda ashaka kubuvamo niko agenda abona gukomeza kwaguka ubwenge si ukumenya ibyo umuntu azi ubanza ari ubwenge ari no kugenda umuntu amenya ko hari ibindi byinshi atazi ahubwo ubanza butangira cyane umuntu atangiye kumva ko hari ibindi atazi muri uko kumenya ko hari ibindi atazi niho hahita hagaruka ibyo uzi mvuga byo gukomeza kuba inshuti y'ubumenyi ariko gukomeza kubushakashaka no gukomeza gushaka guhuriza hamwe ubwenge ni ukuganira ubwenge si ugukora si ukumenya ni ukumenyana gushaka kumenyana hamwe n'abandi wari uvuze ko abanyarwanda bajyaga bafata igihe cyo gutekereza ukavuga uti icyo ubwacyo cyari igikorwa cya filozofi ese hari ahandi biri usanga abantu baba ari inshuti z'ubumenyi hari ahandi biri henshi ama universite menshi yandi yo mu bihugu byo hanze byagize gutekereza umwuga filozofi zirimo hanyuma uretse na filozofi gusa ubushakashatsi ariko ku rwego rwo hejuru nabwo buba ari ikigega kinini cyane filozofi irahari ubuhanga burahari ingero ama universite yo hanze menshi abamwo za fakulti za filozofi icyo ni kimwe ikindi yandi umuntu yanagarukaho nuko ariko no muri kaminuza y'u Rwanda fakulti ya filozofi irimo kandi maze igihe oya ntayigeze iba isomo rya filozofi ririmo zi fakulti oya rimaze igihe amasaha make cyane yo kugira ngo biracyitwa initiation kugira ngo umwana amenye ko filozofi ibaho umuntu anamuhe concept nke cyane yuko ni igihe gitoya kuko kuba atari fakulti ubwayo harimo igihombo utabivugiye ko ari ryo somo wigisha igihombo numva gihari kuko universite ni ikintu gifunguye
kinini ni iyo habuzemo na kimwe biba bituzuye iyo haburamo na kimwe biba bituzuye aduva niba habuzemo na filosofi ubwo haba hakirimo icyuho icyuho ku buryo nanavuga ko hari izindi system hari izindi modele abantu bashobora no kugereza kwigana hari system nabonye aba university dufate ubwo dufate university kugizwe umuntu avuga ibice nka bitatu ibijyanye na science ibijyanye na technology nibijyanye ni nibyo umuntu yakwita humanity na science ari umuntu na society ari modele zimwe na zimwe usanga aba niba umuntu yabyita guhinduranya cyangwa umunyeshuri akaba ari muri faculty tuvuga y'imibare ariko afite n'andi masomo agomba kuzajya kwiga muri science zireba abantu tuvuze filosofi psychology film acyane cyane reka mvuge filosofi kuko ariyo nigisha ugasanga abanyeshuri biga muri ingenisi umunyeshuri biga muri ingenisi civile umunyeshuri biga imibare umunyeshuri wiga mekanike ugasanga hari n'andi masomo bamusaba kuzajya kuzuza muri filosofi ibyo ni ukugira ngo umuntu yuzure kuko umuntu ni munini umuntu ni mugari iyo yize ikintu kimwe hari faculty ziba zifunguka izindi zigasa n'izi na wavuga imvugo itari nziza cyane n'izipfubijwe umuntu afite faculty zimwe zikora cyane n'izindi zidakora cyane iyo rero umuntu agize amahirwe umunyeshuri cyangwa umunyeshuri agize amahirwe yo kubona izo programu zinyuranye bituma faculty ze zose zikora zifunguka ikindi nuko niyo ageze hanze ku kazi ikibazo kimwe yaho ni ikibazo kimwe asanga kimusaba kugira izindi recommendations yakura hanze hanyuma bashobora kuzuzanya se byaragiye byigwa bashobora kuzuzanya bashobora kugenda ari inusu akuzanya n'undi w'inusu banza amanusu abiri yakomeza akabinusu ikindi ntabwo umuntu yigira kugira ngo azuzanye n'abandi ni ukubanza we ubwe yuzure kwiga harimo ibice bibiri hari kwiga kuri wowe harimo no kwigira sosiyete ugiye kwigira sosiyete wavuga uti zibi n'isu ariko mbere arabanza kuba umuntu kuri icyo cy'umuntu ni uko agomba kuba afite faculty zose zikora amasiyansi yose ubumenyi bwose buriho umuntu agize ngo kumenya bwose ubumenyi bwose buriho bufite sansi bufungura uravuga ngo muri Afurika ngo ishuri rikwiye kongera gutekerezwa rikagarurwa ku murongo ryahoranye aho urashaka kuvuga iki wabivuze mu nyandiko yawe wanditse uravuga ngo l'école a été rendue trop publique trop publique ariko ubwo ubwo nari impereye ku mateka y'ishuri iyo umuntu yiga ikintu abo banza binaba byiza kujya gushaka aho cyatangiriye mu mwimerere wacyo ishuri gitangira ntabwo icyari ikintu kijugunya aho ngaho ku gahinga amashuri yatangiye ahantu hari ibimenyetso umuntu yabyita universe symbolique ugasanga yenda tubigize ku buryo wita bwumvikana ugasanga amashuri amwe yegamye ku hafi y'ibwami tubyita ibwami andi yegamye hafi ya za kiliziya kera ubwo umuntu agiye muri za mitologi z'abagereki ntabwo umuntu yavuga amadini nk'ibyo tuvuga nk'ibi twita lycée byaturutse kwa Aristote kubera ko ishuri ryari hafi ya temple amashuri yatangiye muri iyo univers symbolique birakomeza n'ubu amashuri akomeye ari ku isi nayagumye muri uwo mwimerere symbolique urugero turebe amashuri turi amashuri amayuniversite akomeye mvuze hari igihe umuntu ahita abona hafi ahangaha urebe nk'amashuri y'abapadiri aba hafi aho ngaho hafi yabo ariya mashuri y'abapadiri y'ababikira aba hafi yabo turebe amashuri y'abasirikare nta shuri ry'abasirikare riba hirya y'abasirikare ay'abapolisi aba bene aho ngaho umwana ugezemo akurira aho ngaho muri iyo nita univers symbolique tujye mu yandi mashuri y'ubushakashatsi bukomeye amashuri y'ubushakashatsi bukomeye za mekanike z'indege za mekanike imibare ikomeye cyane ntabwo ari amashuri ari hirya ibyo mbivuga naberaga ku uko amashuri agiye akomeza kwisanzura
ugasanga umwana afite arigira mu ishuri rishobora kuba ryada muvana mwibyo ariho ariga ingero umunyeshuri wambutse isoko akambuka gari ya moshi ajya mu ishuri akazamuka gasozi agaterera kandi ahura n'ibazo byinshi cyane agahura n'umwarimu bakiga bakarangiza umwana akongera agataha agasubira muri izo nzira arumva igice aciye ibice bibiri hari igice cy'ibyumwa umunyeshuri umwarimu yashyizemo ishuri yabonye hari n'ikindi gice cy'ibyaza guhura mu nzira byose icyo giye ku buryo usanga umunyeshuri umwarimu ahora akiramo environment ari mvanamo yongera ashyiramo amashuri akomeye ari ku isi ababe naho hantu umwana ajya bakabaze ko agiye kujya muri iyo universite symbolique akazahava ruko bamurangije gahunda nuko kuvuga ni umunyeshuri abantu bigisha bafite gahunda kuko ishuri si samasomo umuntu abona ibibare igifaransa philosophy ni nabo bantu abona ni bande arababonera hehe arababona te ni universite symbolique ndashaka kuvuga noneho ukavuga ngo ryakabije gushyirwa hanze rivanwa muri icyo wise ngo ni ikirere kirimo ibyo birango kirimo ibyo bimenyetso umuntu ashobora kugira ariko nanone mu nyandiko zawe uravuga ko biri muri Afurika na Afurika gusa niho wabibonye kuko wavuze kuri inecole africaine impamvu muri Afurika niho ntekerereza niho ntekereza ye icyo wise gukoresha uravuga ngo mu bintu bitumye abantu badatera imbere nuko bakoresha imyanzuro yafatiwe ahandi hatari iwabo hatari muri bo les décisions lointaines sinzi niba les conclusions lointaines éloignées Conclusion éloignée ku mwebwe n'ibyo kuba imibare yarahimbwe n'abarabu ni urugero tukaba tudaturanye nabo ntabwo imibare yatugirira umumaro sibyo nashaka kuvuga cyane ni uko muri abakora mu by'ubukungu bavuga yuko twe muri Afurika duhora dufata ibya consommer les produits finis ni ukuvuga mu byatunganyirijwe ahandi ibyatunganyijwe twebwe tubibona byarangiye abahinzi ba kakao bajya kubona barya shokora yarangiye abahinzi b'ikaho bayinywa yarangiye iyo ibyo bikava muri ekonomi ariko umuntu abona byaragiye no mu mashuri yacu no mu mayuniverisite yacu ugasanga twebwe turiga izo bita conclusion éloignée z'ubumenyi kuko turaza kubigarukaho niba ufite iniverisite idakora ubumenyi ngo ubumenyi buturuke muri iyo environment yayo ibyo umuntu yiga ni igice kimwe umuntu arabikeneye ibyo umuntu yiga ni igice kimwe hari ibintu byagiye byigwa umuntu atagomba kugarukaho ni igice kimwe igisigaye noneho ni ukumenya ibyo ngibyo umuntu yize bikora iki bimara iki nkunda kuganira n'abanyeshuri nigisha nkavuga nti iyo umunyeshuri yize akagera kuri atom bigenda bite abanyeshuri bakaba ati aba yabimenye nyine agiye yageze kuri molecule bigenda bite ngo aba yabimenye nyine nkavuga nti urumva aba yabimenye ariko ni chapitre ya mbere chapitre ya kabiri ni umuntu yavuga ati atom ikora iki igira ite atome yadufasha gukemura ikihe kibazo ni ikihe kibazo dufite muri environment yacu kijyanye n'ibi ngibi niho mvuga rero yuko iyo tugarukiye aho banza hari ikindi gice kiba kitarangiye muri ya nyandiko yawe uravuga ngo impaka ku burezi uburezi bukwiye uvuga ko zitazarangira igihe cyose abantu batarasobanukirwa neza uko ubumenyi bakeneye buboneka cyangwa bugerwaho ibi bintu ngira ngo nibyo abantu wenda mu mvugo itari ya za nshuti z'ubumenyi mvugo itari ya filozofi bakunze kuvuga ngo ireme ry'uburezi kuri wowe ireme ry'uburezi ubona ari iki ryaboneka gute ireme ry'uburezi yenda imvugo waba nyiretseho gato nkagaruka nkagaruka ubumenyi ubwabwo ngiye kuvuga mu bice bibiri ubumenyi ubwabwo na afite ndabivuga na amateka maremare naheraga ku uko byagiye bitangira aho babitubwira mu bihugu byagiye bitangiriramo ariko mbihereye hagati ni uko ubuhanga politiki yose
politiki yose ingoma yose ishaka ingufu reka mbyite puissance mu kirango umuntu yabita guki puissance ingufu nyine ingufu hanyuma ikibazo kikaba izo ngufu zirashakirwa hehe politiki nyinshi zagiye zishakira ingufu mu bumenyi n'ubumenyi bukaba ikigega cy'ingufu za politiki muri icyo gihe politiki ikiyegereza abamenyi ikabikiyegereza abahanga ikigereza ama university ikiyegesha ikiyegereza za laboratoire nokuvuga ubuhungu ubumenyi ubuhanga bukaba kimwe mu ngufu za politiki z'igihugu ibyo bifite icyo bimaze kuko ubumenyi bubonetse buranakoreshwa kuko politiki irakoresha politiki ifite ukundi bikoresha ku buryo butandukanye n'ubwo ibyo bikuzuzanya icyo ni kimwe ubanza hari aho bitagira neza ngo usange politiki ishakira ingufu mu bumenyi ubumenyi bubonetse politiki bukoreshe bityo ubumenyi bukomeze gushakwa ikindi cya kabiri yenda nacyo nuko tubaze amateka y'ishuri ishuri muri Afrika ubanza ritaremwa abanyafrika rigitangira igihe colonization zarangiraga amashuri agitangira bigombe kuba ritaremwa abanyafrika iyo ari yakuremerwa abanyafrika byari guhera ku bibazo byabo ubumenyi ntabwo uva ahandi hantu uva mu bibazo abantu bafite hano dufite ibintu byagiye bipfuba kandi byari kubyara ubumenyi dufate hano hahoze inganda gakondo urebye naho inganda zose ziri nta nganda zagiye zituruka hirya niyo wavuga izi myenda niyo wavuga izi biryo wavuga iza mekanike inganda zagiye zituruka mu bintu nkunda kubyita industry familiale hano muri Afurika zari zihari niyo wajya mu Rwanda hano habaga abacuzi habaga abavumvu habaga ibyo byose zari inganda zo mu miryango izo nganda zo mu miryango zari guherwaho zigakomeza hano mu mateka byabagamo mu bukorikori byabagamo iyo amashuri ya Afurika cyangwa abanyarwanda yaremerwa Afurika yari guhera kuri ibyo ibyo ngibyo bikaba ari byo bizana ubumenyi tukagira ubumenyi bututse mu bibazo byaho kandi ushobora no gukemura ibindi bibazo ubanza aho ngaho naho hari aho twarangaye ariko ntabwo byarangiye kuko umuntu ashobora kubisubiza ashobora kubikemura yenda ishuri rikwiye kuba risubiza ikibazo gihari njyewe mbona ishuri rikwiye kuba risubiza ibibazo bihari kandi ubushakashatsi bukava muri ibyo bibazo ibyo bibazo bigakurwamo ubumenyi by'umuntu akwita corpus y'ubuhanga abantu bakigisha ubuhanga buturutse ibibazo byabo chapitre za mbere birumvikana abanyeshuri bakira mu wa mbere wa universite mu wa kabiri na gatatu hari ubuhanga hari ubumenyi rusange bugomba kuba buhari ariko nyuma umunyeshuri akigira muri ibyo bibazo reka ngo hari urugero rumwe ngiye guhita mbona nihuta hari ishuri ngeze kujya gusura ryigisha abantu barinda amashyamba ni muri Libreville iryo shuri ryubatse mu ishyamba nagiye kurisura ryubatse mu ishyamba ryigisha abantu bashinzwe kuzarinda amashyamba urumva umuntu wigira muri aho hantu ubanza bimworohera ni urugero mbonye ariko umuntu yagira n'izindi ngero nyinshi njya ntekereza ko umuntu ashobora twagombye yenda gushaka ubundi buryo igice kimwe kiba muri universite ariko ikindi kikaba mu nganda aho ibibazo biri kandi birashoboka uyu munsi isi yose ifite ibibazo byihariye buri gihugu gifite ibibazo byacyo ariko byagera kuri Afurika Afurika ukabona n'abanyafurika ubwabo barumva hari ikibura nabo ubwo baremera ko hari ikibura icyo kibura kandi abantu bagakomeza kukibona bagafata n'ingamba ariko ntizijye mu bikorwa cyangwa bamwe bakagenda biguru ntege mu kuzishyira mu bikorwa haba hari ikibazo umunyafurika afite wowe wagenze hirya no hino abandi badafite mu byerekeye n'imitekerereze no gufata ibyemezo kandi akabikomeraho mu mitekerereze mu gufata ibyemezo akabikomeraho hari yenda twagaruka muri filozofi hari icyo filozofi yamara bihise bihurana n'uko nari maze iminsi nigisha filozofi ngeze kuri yari filozofi bita existentialisme ni filozofi zireba umuntu zimurema ubanza hano muri Afurika dukeneye filozofi ntabwo ari ukurema ariko zikomeza umuntu hari ibyo twamenyereye zishobora gushyiraho umuntu wifuzwa
umuntu wifuza ari cyo rushatse kuvuga umuntu wifuzwa ye nibyo umuntu wifuzwa umuntu wifuzwa umuntu ukomeye umuntu ukomeye ibyo reka mbivuge ku kundi buryo hari imisho twamenyereye yuko isi iri ku murongo iruzuye byo tubyiga muri cosmos tubyiga muri physics barabyiga muri philosophy barabyiga ku isi yuzuye abandi baratangira bati isi ntabwo yuzuye ahubwo nukongera tukayirema n'umuntu ntiyuzuye nukongera tukamurema ubanza naho abantu bashobora kongera kubashyirwa kuko dufite ibibazo byinshi byagiye binyura mu mateka bihungabanya abantu ugasanga ikizire muri we kirabuze aho arashaka ingero hirya no hino ibyo bikunze kugaragara ko abanyafurika bakunda gushaka ingero hirya no hino mu bibazo biba byose waba mukungu wajya muri politike wajya mu bumenyi tuvuga dukunda gushaka ingero hirya no hino dukunda gushaka ingero hose kumva ko umuntu azifitemo kumva ko tuzifitanye iwacu bikaba ukabona bitaza cyane ngiye mbona dukwiye hari akwiye kugira filozofi zongera zikagarurira icyizere umuntu akumva ko yifitemo ingufu akwiye gukoresha kandi zirahari abandi bo bazifitemo iyo bareba abandi bazifitemo abandi buriya isi yose igira ibibazo ku isi yose hari ibibazo nkunda kubwira abanyeshuri banjye kuki iyo twebwe tugize ibibazo muri Afurika intambwe ya mbere ni ugushaka abantu bazadufasha kubivuga ikibazo icyo ari cyo cyose cyaboneka icyo cyose ari urugero rwihuta mpise mbona abanyafurika bagiye gukora amatora kuki bagomba guhamagara umuntu barebera ko amatora yagenze neza abandi ntawe bahamagara natwe ntawe uduhamagara twe turabahamagara izo ngiye umuntu yazigira nyinshi cyane ndabona ntuze n'abandi bagira ibibazo ariko bagira ibibazo bafite ibigega by'uburyo bashobora guhita bibona n'ibisubizo ibyo bibazo murabibona ibibazo bijyanye n'ibya veronoma ibibazo bijyanye n'ubuzima ibibazo bijyanye n'ibya politike birahora ibibazo bijyanye n'intambara birahora n'abandi barabifite ibyo bigega bibahe docteur ibyo bigega ku isi ibigega by'ibisubizo agiye mbona ibigega by'ubusubizo baragiye babyubaka mu bumenyi ngiye mbona ntuze ari ama sosiyete zikomeye zagiye zigira ubumenyi nk'ikigega kibitsaho gishobora kwitabazwa buri gihe habonetse ikibazo nagiye gutanga urugero ibihugu byose bigira minisiteri y'ingabo bigira igisirikare bigira imbunda ku buryo haramutse habonetse ikibazo buri gihe bahita bagikemuza izo ngufu nkavuga nti ibyo aho birahari ahandi kuki bitahaba muri ekonomi mu bindi bibazo byose mu bindi bibazo ku buryo ikibazo nk'iki kivutse haba hari ikigega cy'ubuhanga gishobora guhita gikemura mu bukungu mu mibanire y'abantu duhorana ibibazo mu mibanire y'abantu ku buryo ikibazo cyose kivutse hashobora guhita haboneka abahanga n'ubumenyi ushobora guhita buza kugikemura nibyo bisi ibigega by'ubumenyi urakoze cyane arakoze Dr. Isaie NZEYIMANA reka tumushimire kandi namwe tubashimire igikuru nk'uko yakomeje kubigarukaho nuko hakwiye gutekerezwa kuri ibyo bigega by'ubumenyi